bavandimwe aha turi n'ahari hateganyijwe kubera inama ya Minicofine ndetse n'abikorera ku giti cyabo bo mu mujyi wa Kigali. Ndabimenyesha ko inama yari iteganyijwe saa mu gitondo, ariko ubu ngubu tugeze saa 2:16 nta wundi muntu urahagera. Dutegereje, ni inama itegerejwemo byinshi bishobora guhinduka mu bigendanye n'imisoro, mu bigendanye n'imibereho myiza y'abaturage, kuko bishobora gutuma hari ibihinduka bigendanye n'imisoro, abantu bakoroherwa, ndetse hakavugwa n'imbogamizi abakora ku giti cyabo bahura nazo, bikaba byatuma n'ibiciro muri rusange bigabanuka. Turaza kubagezaho rero ibyabaye muri iyo nama, kuko turahababereye. Mugire umunsi mwiza.